Mpaka njonde hano muri Uganda, nibanyica mbapfire mwe b'Abakongomani, ntacyo dupfana. Bike Robert, musigare muri bazima. Kuki Abanyekongo mudahaguruka, ko mufite ubwenge, mufite n'abantu bafite ubutwari, tuzi neza bafite ubwenge? Sergeant Robert aherutse kugirana ikiganiro n'ikinyamakuru Kiranuka TV ikorera hariya mu Bugande, ndetse yatangaje amagambo ateye ubwoba, avuga yuko we ubwite yisabira Kongo yuko yakabaye kuba yararashe Kigali. Nimunyemerere dutangire gutya. Iyi ntambara bizarangira gute ese koko, nk'uko abasesenguzi Reka mbikubwire ukuntu bihagaze iyi ntambara. Urabona iyi ntambara ikiri inyuma, ubwo Kongo niyo mbabwira abantu benshi, Kongo igerageje igakora ibishoboka byose muri iki gihe cy'imyaka 3 Trump asigaranye, yakabaye ikubita mufururizi ikagera Kigali. Uti gute? Imyaka 3? Yes. Trump asigaranye yakabaye Kongo yarasa Kigali? Kubera ko Trump ni umu Republican, kandi Republican ntabwo yumvikana na Kigali na system ya Kigali na perezida byose. Kubera iki? Sergeant Robert, nubwo hari ibyiza yagiranye n'u Rwanda ndetse akiri ingabo y'igihugu cy'u Rwanda, hari byinshi bagiye bagirana, ariko ahora azirikana ku rupfu rwa se kandi atazapfa nibagiwe. Papa we bamwiciye mu Mutara, kandi papa ndabyemeza neza ko atishwe n'urusasu gusa. Papa yari umusirikare. Papa yari umucyaba kandi w'amashuri, yabarushaga ubwenge. Sergeant Robert ajya kuva mu gihugu cy'u Rwanda, dore uko yagiye. Sergeant Robert yavuye mu Rwanda amaze gufungwa inshuro nyinshi ndetse kandi zikabije, ubwo yabaga atafashwe yishe akazi ka leta, yafatwaga yasambanyije abana ndetse yabafashe ku ngufu. Ubundi Robert akaba yafashwe azira kunyereza bimwe mu bikoresho bigize igihugu, agafatwa yanyweye amayoga menshi, agakora akazi nabi, yewe rimwe na rimwe n'abajenerali bavuga yuko banyujijemo bakamuhana, ariko byanga. Bagiye kongera kumufata, nibwo guhita afata umwuga ndetse cyangwa se inshingano nk'iy'umugabo ku giti cye. Nk'umugabo afata ibintu na madamu we, arapakira berekera iyo mu Bugande. None ni nuko dushoje ikiganiro. Weho nimba warakanze subscribe turagushimira, kandi nawe utari wayikora nyaruka nawe ukoreho. Hano ni iwanyu, mwisange. Murakoze.